Turongeye turabasuhuje abantu bakurikiye Kwizera Brandon Olivier, umuhanzi wacu dukunda cyane kandi ntashidikanya ko adafite abafana benshi hano muri Kigali. Afite abafana benshi benshi cyane mu mpande zose zigiye zitandukanye, habe hano habe hanze y'umujyi wa Kigali ndetse yewe no hanze ya Kigali, hanze y'u Rwanda. Dore yuko ejobundi BBC yari yamusuye. Ese reka mbanze ntangire nkubaza ikibazo cyanteye amatsiko cyane. Ese kugira ngo BBC ikwegere iguhereze interview, wamamaze ibikorwa byawe kuri BBC, ni irihe banga wari wakoresheje abandi batajya bakoresha? Murakoze cyane. BBC kunsura rero buriya ntabwo ipfa gusura umuntu wese ubonetse, ni uko uba wakoze ibikorwa kandi ibikorwa bifatika. Nakoze indirimbo muri Faith Record kwa producer bita Barnabe, biba ngombwa ko nyishyira kuri radio imwe muri radio zo mu Rwanda. Umunyamakuru waho arambwira ati ariko ino ndirimbo wareba uburyo ugeza n'ahandi, kuko uburyo ikozemo ni injyana z'abantu bo hanze, nabo ishobora kuba yabafasha kandi bikagira umumaro. Ariko hagati aho hari umuntu muri famiye uba mu Bwongereza, nawe nayimugejejeho yumva ni nziza, biba ngombwa ko ayohereza kuko akora ku Ijwi ry'Amerika. Arambwira ati wayikugerezayo tukumva uko abafana bazayakira, igezayo barayumva baranayikunda, nkora y'ama interview menshi ku Ijwi ry'Amerika. N'abanyamakuru bo kuri BBC rero niho bayumviye, umwe muri bo aza kuganira nabo, barahamamagara turaganira. Biba ngombwa ko baza kunsura kugira ngo mbagezeho ku bikorwa byanjye bimeze, kuko byari byabashimishije haba mu Rwanda ndetse no hanze yarwo, byagiye bigenda neza. Niyo mpamvu yatumye baza kunsura. Murakoze. Ko mubibona rero, abantu bari barebye ikiganiro cya mbere twabahaye, yari umwarimu ndetse n'abanyeshuri be baje guhuza n'umuhanzi Kwizera Brandon Olivier. Hanyuma rero ubu tuvugana tukaba turi kumwe nabo bose. Ubu reka tuze kwibanda kuri Kwizera Olivier Brandon today. Ese umuziki wawe wawutangiye ryari? Ubundi byaje bite? Umuziki wanjye rero buriya niba naye ndi mu nda ndi umuhanzi, mama ntwite nawe menye hari umuhanzi ahari akajya aririmba na papa simbizi. Kuko kuva ntangiye kumenya ko ndi umuntu, natangiye kubimenya ndimo ndirimba. Naye ndi umwana ndi ahantu ntazi uko navutse n'uko byaje, ariko menya ko ndi umuntu ndimo ndirimba uturimbo nyine tw'abana. Nza no kugenda nkura mu rugo ari abakozi b'Imana, papa yari Pastor Made Perry, mama nawe yari umudiyakoni ndetse ari n'umuririmbyi ukomeye muri korali bitaga Simuruna, ahantu twasengeraga icyo gihe. Nkura muri Cordon de Marche, baba batwigisha inyigisho z'abana, nkajya ndirimba mu bana, nkaye mu turirimbo nkatwigisha twadukora tw'abana tuba twarakuriyemo hepfo iyo ngiyo. Biza kurangira rero nanjye ntangiye kumva nabikora ku giti cyanjye, aho nkuriye ndi muri primaire mu mwaka wa gatanu nibwo nakoze indirimbo ya mbere, nkuri ya kabiri, nkuri ya gatatu, nkora na album indirimbo zirindwi zisohoka ku byo bitaga ngo ni kaseti ya kera, ngo niba ari amapuraki ntabwo nibwo uko babyita. Icyo nzi uko twari twaracurishije ibyo bitaga za disketi bashyiraho, nuko njya kuririmba ibintu bigenda neza numva birashyushye. Ariko mu rugo avuga ati wa mwana ugiye kuzatubana ibandi, ubwo utangiye kujya muri bintu by'umuziki ntabwo kwiga bigishobotse. Kandi koko nanjye mbona nshatse gusubira inyuma ko nari mbaye agaciro cyane kuruta kwiga. Biza kurangira rero mu rugo babivuyemo, nanjye ndaparika najya mpimba indirimbo ariko nkazihimbira ngo mu rutoki mu rugo batashobora kuzimenya kuko ntabwo nari kubakira. Nsa nkubiritse gutyo ariko mu bihe bishize, mu myaka ishize mikeya nk'ibiri, ndavuga nti ariko wasubira muri ibi, ndabanza mpimba indirimbo nzishyiraho nkatinya kujya muri studio. Ariko mu mwaka ushize 2021 nibwo navuze nti yanjye reka mfate umwanzuro njya muri studio. Muri indirimbo ya mbere yitwa Dore Ndaje, biza kurangira ibintu bigenze neza, iranakundwa igera n'aho hose wagiye umbaza bagiye bansura ni iki, nkomerezaho n'uwo mujyo ndimo. Murakoze. Hanyuma se ufite indirimbo zingahe? Ese izo ndirimbo zose ufite zifite amashusho bimeze bite? Kugeza ubu mfite indirimbo zigera ku icumi.
ariko siko zose ziri hanze indirimbo ziri hanze ku buryo bwa bw'ama audio indirimbo zigera muri 6 amashusho nayo mfite video lyrics imwe n'izindi nyine umuntu aba yaragiye akora utuntu tw'udushusho dukeya duciriritse two gukira kuri studio session bita studio session zigera muri 2 ndumva ari 6 ni rero dukora amashusho niyo duhereyeho yitwa munambeho dukora amashusho ndumva ari izo izi hanze ni 6 z'amaudio ariko izigaragara iyi ni ya mbere na nizo video session zigera kuri 6 Hanyuma uri guteganyiriza icy'abafana bawe abakunzi bawe uri kuduteganyiriza iki abakunzi banjye rero ndi kubateganyiriza ibintu byinshi kandi bitandukanye baba bari mu Rwanda baba bari hanze bajya bamamagara abo muri Amerika bajya bamamagara mu Burayi ndetse no muri bihugu by'ibituranye bambwira bati ibihangano byawe twabyumvishe ku ijwi rya Amerika byaciyeho kuri BBC twabyumvishe kandi twumvishe ari byiza byaba byiza ukomereje aho bakampa kuraje ngo mba ndishimye ariko hari n'abantu bagiye bantumira bafite ibiterane n'ibitaramo bitandukanye muri uku kwa 7 n'uku kwa 8 mfite ibitaramo bibiri Kampala aho bita Nambore ku kibuga cy'indege tuzakoraho igiterane ndetse n'aho bita Kajyansi naho dufiteho igiterane mu kwa 7 ushyira kwa 8 kandi n'ibindi rero mfite ndi guteganya mu Burundi inzira n'iziba zarabaye nyabagendwa naho Bujumbura afite igiterane ndetse nyuma y'ibyo ngibyo ndateganya ko no muri Congo nk'uko wabyumvishe muri ndirimbo yanjye yindi yitwa Forever mba miringara nanjye mba ndi kwisanisha n'abanyekongo ngiye kujya gusura yego mu bihe biri imbere ndumva naho nzanyarukira Imana ni murakoze yego ikibazo gisa naho gikomeye ariko abantu bose bibaza usanga indirimbo zawe zirimo amagambo akakaye cyangwa ikinyarwanda gikarishye ese biriya bintu inspirasi iba ari iyihe ese ubikura hehe ese warize ese bimeze bite kuri iyo background mbese nk'uko nabikubwiye kare ni impano umuntu avuka n'Imana iba yarihereye umuntu ukavuka ibintu bikurimo ari impano yawe ariko no kwiga nabyo bibigiramo uruhare hari icyo bigenda byongeraho nabashije kwiga donarize nk'abandi bose uko bagiye batangira niga garidiyeni ubu mfite ka seritifika ka nasa n'abandi bose nyine ariko ntabwo byarangira aho gusa nize na primeri ngira gutya mbona ndashwanyaguje ndayitsinda nayo ubu nawe mfite icyo bita testasi kuko babyitagara niyo atestasi yo ndayifite ubu nanjye ndi mu bantu barangije primeri muri iki gihugu ariko nta ndumva saho gusa naje gukomeza ndiga turonkome ndayitsinda ku manota meza biba ngombwa ko njya muri superiyeri cyangwa babyita ngo iki muri bihe mu byongereza elevo cyangwa se muri high school njya muri TTC zaza niho nize buriya niga mu nderabarezi ariko niga indimi yiga yigisha indimi n'ubuvanganzo ndumva ari byo nizeyo bakajya nabo batwigisha ibintu byo guhanga tukinayo nk'amafilimi aciriritse y'abanyeshuri nyine tugakora ibihangano tukajya dusohokera ikigo n'abandi bahanze haramo bita ba fayatiripa aho bita ba pika Hakizimana na Karindiza akina harya mu Kira Karinda agarariye Karindiza buriya afite federasiyo y'ukina mico na filime akina amafilime muri za Talent Care Talent Care Limited ni company nawe twari mu ishuri rimwe ubwo ari mu bantu babaye abastari twagiye twigana n'uwo bita Polepole yabaye kujya YouTube channel bazamubona Polepole comedy ubwo rero ndabyiga nabyo bikagenda binyongerera imbaraga ndetse n'icyo kinyarwanda nyine kikavayo cy'umwimerere ariko ngeze muri kaminuza na Devi ho gatoya nakomeje icyongereza ariko ikinyarwanda asa nk'ugisubitse ko nize Mount Kenya kandi Mount Kenya ni kaminuza yo mu mahanga ntabwo bigisha ibintu by'ibinyarwanda twize icyongereza gusa ariko urumva ni ururimi n'ubuvanganzo birakomeza ni bya bindi nubwo biri mu rundi rurimi ndumva ari ibyo hanyuma ikibazo cya nyuma nshaka kubariza abafana ese umuntu wagukenera yakubona gute imbuga nkoranyambaga zawe se WhatsApp ni hamba bashaka kublessinga bashaka kukugeraho bashaka gukorana nawe bakubona gute mbuga nkoranyambaga nyinshi zitandukanye mba kuri Facebook
kuri Facebook wakenera ko hambona yareba Olivier Brandon Kwizera n'iryo byanditseho kuri Instagram naho ni Olivier Brandon Kwizera TikTok naho nuko kuri Twitter ni Olivier Brandon Kwizera YouTube channel yanjye naho niko yitwa ni Olivier Brandon Kwizera imbuga zanjye zose nkoresha umuntu yanyeneraho yasanga ayo mazina ndetse ari na numero ya WhatsApp ashaka kumbonaho ndashaka kunyandikira cyangwa se ashaka kutugirana communication ubufatanye n'iki ndumva nayivuga nayo nta kibazo ni 072 65 83 933 ndumva nimero zanjye arizo kumpamagara rero ni MTN 08 32 31 502 murakoze cyane kubana natwe Olivier Brandon ndetse n'abantu bawe murakoze cyane.